Alléluia. Yes, ashimwe. Narengiye kubwira abaririmbyi ngo baguma hanga ariko nubundi bari bugaruke nacyo bari buze kugaruka Imana ibaho umugisha. Turi mu bihe byo kuwa gatatu udasanzwe. Amen. Vuga ngo ni kuwa gatatu udasanzwe. Amen. Ntabwo nje kwigisha cyangwa kubwiriza tujye gukomeza gusenga. Amen. Numunsi w'amasengesho tujye gukomeza gusenga dusengera mu ijambo Imana idufashe. Mama Laurence Imana imuhe umugisha cyane atwinjije ahantu heza kandi ngiye gukomereza nanjye. Hallelujah. Amasega arahari ariko amasega ntarusha imbaraga Yesu wabambwe ku musaraba. Hallelujah. Amasega arahari na shebuja wayo arahari ariko ibi byose imbere ya Yesu ni ubusa. Nibikangisho bazana ibikangisho bini birimwe nawe mubona binakaze cyane ariko iyo nibutse Saduraka Meshaki na Abednego bahuye n'amasega akomeye cyane barangije baravuga bati Imana tuzi ibitukunikora twe dushobora gutekereza ko ari uburyo yadutabara ariko nk'abantu icyo tuzi cyo hari cyo tudagomba gukora kandi twizeye Imana yacu uko yabikora kose twe turajya mu itanura ry'umuriro. Hallelujah. Ariko ngo bagezemo bakanagiyemo. Hallelujah. Bari bagiye gushya bari baricani inshuro munani bakanagiyemo ngo basanga ngo usa n'umwana w'intama ntibigeze bashya. Hallelujah. Bene data, dusenga Imana y'imbaraga, dusenga Imana idukunda, dusenga Imana twatangiye turamya kandi n'ubu turi bukomeze turamye kubera ko Imana iradukunda. Bene data, ibihe tumazemo iminsi hano muri Omega, itorero rya Omega, ibihe tumazemo iminsi njya mbitekereza nkavuga ngo Mana tujye tuvuga muri ijambo rya turavuga ngo Imana itarobanura ku butoni ariko hari igihe ndeba nkasanga urobanura ku butoni. Hari ibyo dukorera rimwe na rimwe njya ahandi nkabona wenda ntibihari nkavuga Mana umenye urobanura ku butoni ariko iryo jambo Imana ifite ukuntu mu bumana bwayo ifite ukuntu ibikora n'ibyitwe kurobanura ku butoni ariko ikabikora. Twanyuze mu bihe byiza bene data, twanyuze mu bihe byiza, twanyuze mu masengesho, twanyuze mu gitabo cy'ukuva, tunyura mu masengesho tujya mu gitabo. Iki ngiki kibyakozwe n'intumwa Mama Laurence barabivuze, aravuze ngo Imana igihe umugisha n'ubundi cyuzuye umugisha. Iki gitabo kibyakozwe n'intumwa tumaze iminsi dusoma bene data, jyewe narafashijwe wowe simbizi ariko nizera ko nawe wafashijwe ku buryo jye ntabwo ndarangiza. Buri gihe umuntu uzasanga mfite twa ekuteri mu matwi mba ndimo numva iki gitabo kuko muri byuma by'ikoranabuhanga hariho abantu baba barashyizemo audio ya Bibiliya, audio ya Bibiliya nk'uyu munsi kuva mu gitondo kuva nuko bwije kitarangiye ariko aho nagendaga hose abantu bakansuhuza bakabona sibansubiza bakaberwa icyo ndimo ariko ndimo ndumva amateka y'abantu babanye na Yesu, uburyo barimo bakora umurimo, uburyo bibagurumanamo, uburyo bahura n'amasega, amasega kubika umutwe bagakomeza, uburyo batabarwa. Bene data, uyu munsi turasengera muri icyo gitabo kubera ko icyo gitabo ni isengesho Imana yaduhaye. Icyo gitabo ni umunzani Imana yaduhaye nk'abakristo ngo tukipimemo tukigenderemo. Haleluya. Mbere yo kugitangira gusenga reka mbabwire ijambo ritoya ridufasha kwinjira mu masengesho. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa gifite ukuntu cyatangiye, gifite uko hagati cyagiye kigenda, gifite n'ukuntu cyarangiye. Ibyo byose bifite ikintu bitwigisha. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yohana. Ndasoma ibyanditswe nka bibiri gusa bigufiya hanyuma tujye gusenga. Yohana igice cya 15 kuva ku murongo wa mbere. Ni wa mbere wenda ni wa kabiri. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu acira abigishwa be umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Ndi umuzabibu w'ukuri, aho hantu haca akarongo. Ni kuvuga ngo hari iyindi mizabibu itari ukuri. Ariko Yesu aravuga ati ndi umuzabibu w'ukuri. Mu mizabibu yose uzi hari umuzabibu umwe gusa w'ukuri. Ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo.
uhingira ishami ryose ryo kurije ritera imbuto arikuraho iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto none mumaze kwezwa n'ijambo tubabwiye mugume muri je nange ngume muri mwe nuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye kumuzabibu niko namwe mutabibasha ni mutaguma muri je ijambo ry'Imana haleluya amen benedata icyo nicyo gihugu cyacu ahangaha niho ruzingiye ubushake bw'Imana ahangaha Yesu aravuga ati nige muzabibu ukuri mwe mukaba amashami Yesu niwe mutwe w'itorero ni mutwe w'itorero twe tukaba ingingo ze aravuga ati rero jyewe nige muzabibu ukuri ndabahamagara kugira ngo mutere kuri jyewe kubera ko niba mudateye kuri jyewe hari nari ngikuvuga ngo hari ibyo mutazashobora nta na kimwe muzashobora kuko mushobozwa nuko munyunyuza makakama yo muri jyewe haleluya imana ishimwe kubera yuko turahanga turaza kubona ko ijambo ry'Imana hano riratubwira ngo ishami ryose ritera imbuto bari kuraho amen reka dusoma handi hano dusome mu Baroma ntabwo nshaka kuvuga amagambo menshi ko nagira ngo dusenge dusome mu Baroma igice cya 11 tubaze baradusobanurira uburyo amashami yageze kuri Yesu ate amashami ubundi yaje kuri Yesu ate icyo giti cyabaye gute murumva description y'iki giti ni igiti ni umuzabibu ukuri ari we Yesu uteyeho amashami muri ayo mashami harahera imbuto natera imbuto none ngo atera imbuto bayakuraho data yakuraho turaza kureba aho yashyira ayakuraho asigaye we yari imbuto ngo akayanganyaho amahage mu yandi magambo ayafata neza ayafata neza rimwe na rimwe harije tuvuga ngo kwanganya amahage rimwe na rimwe biratubabaza n'ibyo byose bijyanye no gufata neza ayafata neza kugira ngo agubwe neza sinza babaye mu giturage hari igihe insina mu rutoki byo kubunuka bona zuzuye ibikoma cyangwa n'ibiti kugira ngo gikure neza nuko babikuraho ibyo biti bisambo bakabikuraho kigasigara gifite udushami dukeya ariko tumeze neza rimwe na rimwe ukavuga ngo bagikokoye bakimazemo ariko niho kigubwa mu rutoki ho baranatema batema ibi bitoki bidafite akamaro bagasigaramo insina nziza ubona rwose hatumurutse hameze neza amen ngo iritera imbuto barikuraho iryera imbuto bakaryanganyaho amaje kugira ngo ryere imbuto nziza uko niko ubwami bw'ijuru uko niko itorero rigomba kuba rimeze ubwo nibwo bushake bw'Imana muri twebwe ubwo nibwo bushake bwa Kristo muri twebwe amen ibyo bigera biba ryari byabaye ryari reka tujye mu Baroma 11 murongo wa 17 iminota itaducika cyangwa ngo twibagirwe umwuka mama Laurence adushyizemo ndumva ntashaka kujya kuri yakozwe n'intumwa igice cya 11 umurongo wa 17 niba nawanditse neza ijambo ry'Imana riravuga ngo abaroma 11 umurongo wa 17 reka duhere ku murongo wa 17 ariko niba amashami amwe yarahwanyuwe nawe uri umunzenze wo kugasozi ukaba waratewe nk'ingurukira hagati y'amashami ugasangira nayo amakakama y'igishyitsi cya Elayo ntukirare ngo ugaye ayo mashami niba wirarira uyagaya wibuke yuko atari igishyitsi kimeze kuri wowe ahubwo ni wowe umeze kugishyitsi reka ngarukira aho ngaho komera Yesu amashyi kubwira ijambo haleluya
bene data musome muze gusoma byose mwumve uburyo iri jambo ryo muri Yohana rihura n'iri ryo mu Baroma. Mu Baroma Paulo yabwiraga Baroma kuko Paulo ni intumwa yatumwe kwigisha abanyamahanga batari abayuda. Abayuda bari bafite ba Petero babigisha n'izindi ntumwa, ariko Paulo ahamagarwa mu byakozwe n'umwe twarabibonye yahamagaye kwigisha abanyamahanga batari abayuda. None akabigisha akababwira ati mwebwe hari nubwo hano bavuga Elayo, hano bakavuga umuzabibu, byose ni Yesu. Amen. Hari Yesu wigaragarije abayuda, hajyaho amashami y'abayuda, abayuda bamufasheho nubwo batamwegeraga nubwo bamurwanyije. Ariko noneho hari ubundi buntu, hari abandi bantu bagiriye ubuntu barimo jyewe nawe bitwa abanyamahanga batari bafite umurage kuri ubu bwami no kuri ibyiza by'ijuru, ariko bagiriye ubuntu kugira ngo nabo amashami yabo bo nk'amashami nabo baterwe kuri cya gitsinsi kiri original. Haleluya. Bibiliya abanga bibita ngo numunzenze, mu gifaransa bavuga ngo ni vigne sauvage, ni igiti cyo mu ishyamba. Nivuga vigne sauvage cyangwa igiti cyo mu ishyamba, ujyana amaso ujye muri Nyungu urebe nko muri Nyungu ibiti byo muri Nyungu uko bimeze, cyangwa ishyamba rya kimeze rya ryose. Ijambo ry'Imana ravuga ngo tekereza ko igiti original Yesu Kristo hari ibindi biti bitari bimuzi bitari binemerewe, ariko kubwo ubuntu bw'Imana ngo ishami ryagiye riva muri Nyungwe rikava mu ishyamba ku munzenze ku giti kibi ngo rikaguruka rikaza rikajya ku giti igiti umuzabibu ukuri. Haleluya. Ishami rivuye ku muzabibu utari ukuri rikaza rikitera rikivanga n'andi mashami ateye ku muzabibu ukuri. Ariko bakavuga ngo kugira ngo haboneke umwanya wabo banyamahanga baza kwitera kuri umuzabibu ukuri, ngo hari amashami y'ukuri aribo bayuda aribo bayisiraheli ngo yahwanyuwe avanwaho aragwa ibibashaka kuvuga muziko abayisiraheli bose siko bizera Yesu, ntago bizera Yesu, abo barahwanyuwe bajya ku ruhande kugira ngo abanyamahanga batari bafite umurage babone umwanya noneho baze bitereho. Uvuga ubwo buntu mwene data wagiriwe nanjye nagiriwe. Haleluya. Haleluya. Aha niho bavuga ngo Yesu ni umuzabibu ukuri, twebwe tutari ku muzabibu ukuri, amashami akomoka ku muzabibu utari ukuri, twinyufuye umuzabibu utari ukuri, duterwa ku muzabibu w'ukuri kubw'ubuntu bw'Imana. Haleluya. Haleluya. Muzagisome barasobanura ngo ariko niba uteweho ngo wibuke yuko iki gitsinsi kitari icyawe, niwe uteye ku gitsinsi cyo kiguteyeho, kandi niba waragiriye ubu buntu niwirate kuri aba banyufuwe, kubera ko hacura iki wowe utarigize icyo ukora ukaza ku buntu, hacura iki kuri wanyufuwe aramutse yihannye ko yaza nk'ugi wabo. Ariko kubw'ubuntu bw'Imana natwe hahindutse iwacu. Haleluya. Aho nshaka kugera ni hehe bene data? Aho nshaka kugera aha nagira ngo mbabwire uburyo umuzabibu ukuri tuwuteyeho. Ariko ijambo ry'Imana reka tubwira ngo ishami ritera imbuto data rikuraho, niyo ryaba ryaragezeho data rikuraho. Ikintu dukwiye kumenya ni ukumenya ngo si iryo shami ryagiriwe ubuntu ritari ribikwiriye, ririnda rigera ahantu barikuraho. Ubundi wagera ahantu heza, wava mu giturage mu ishyamba, wava muri forest sauvage ahantu hari desordre habi cyane, ukaza ukagera aho hantu bahanganyije amahage basarikiye batunganyije, ukaza ukajyaho warangiza bakagukuraho, biba byatewe n'iki? Aho niho tugiye gutekereza tukaza kubaheraho tunasenga. Biterwa n'iki kugira ngo iryo shami rize rigere ahantu amategeko n'amabwiriza y'aho hantu heza akabananira, bikaba ngombwa ko iryo shami barikuraho. Bene data, mu nzu y'Imana ushobora kuba mu nzu y'Imana waravuye ku munzenze ukaza kumuzabibu ukuri, ariko ugakurwaho uri mu rusengero, ugakurwaho kubera iki? Kubera ko utera imbuto. Mvuga kuko turi busengere muri iri jambo, ugende utekereza witekerezaho nawe, ugende witekerezaho ngo rivaho. Ariko ikintu nashimye
ikintu nashimye nsomira ijambo nuko nubwo bari kuraho ntabwo risubira ku munzenze haleluya ntabwo risubira ku munzenze nigeze gutegereza ngo se bari kuraho bakarirambika hasi igahita rihonda kifumbire bigenda gute ko nigeze numva ryavuye iriya ariko ryaje bari kuyeho ntabwo ryasubiye hariye bene data impamvu iri cyami rivuye aha ngaha muri nyungwe rivuye mu ishyamba rivuye ahantu hari desordre urabona ibiti biterwa abantu bafata neza baharurira igihe runaka biba bimeze neza kuko na hantu heza kwa Yesu na hantu heza ariko aha ngaha handi igiti gikuruko gishatse kikuruko uko gishatse amababa akaza uko ashatse aza mu mahazi inyuma aza mu mugo azuko ashaka kikarandara nuko gishaka umwandu kiri hari nabari desordre ni desordre nyine nuko kiba cyarabayeho mwishyamba aho muri sauvage na mabwiriza ariho na buyobozi buriho umuco uzareho umuturage uje mu mugi avuye mu mugi ifite ikirenge cyo mu giturage kitamenyereye inkweto n'imico mu giturage itandukanye niyo mu mugi iyaje akaza mu mugi akaza mu banyamugi ahanini bikunda no kugorana yashatse kwigira umunyamugi kandi atariwe ya mico araza gasanga ntabwo ihura ni yahanga yavuga yagenda yakora jese abantu bakarebana nyamara we asiko yakoze ibyo agomba gukora kuko nta kindaza icyazi ni cyahanga haleluya ariko ibyo byose Yesu arabizi niyo mpamvu ihuje urigishwa kugira ngo uhige umuco waho hantu hashyashya uje ariko ibyo wavanya hangaha uraza bikakuvangira bakagufunyuraho bakakuvanaho data akagukuraho akagushyira hasi ariko ikintu cyanshimishije nuko udasubira ku munzenze uguma aho ngaho muyandi magambo ni ukuvuga ngo iyo ugumye aho ngaho ukitonda ukamenya uko abanyamugi babaho ukabyiga warangiza nawe ukabijyamo usubiraho haleluya urongera ugaterwaho bene data urongera ugaterwaho kubera ko icyakuvangiye ni wa muco kandi none kutawemera ugashaka kugira ngo uzube umunyamugi uraza ukabyica bakakuvanaho kubera ko amabwiriza amategeko n'amabwiriza arubahirizwa kandi uko ateye iyo ushatse kubivanga ntibishoboka ntabwo ushobora gutanga icyo udafite utanga icyo ufite dukwiye kwimenya rero tukamenya uko bimeze mvuga ibigiriro bene data ndimo ndabivuga mu magambo ya Bibiliya ariko nawe uza kwa Yesu haraho wavuye hari imico wavuyemo hari umuryango wavuyemo hari imibereho warezwemo uza muri Kristo ibyo wabayemo bidahura nuko muri Kristo babaho uhageze ushaka kubikomeza birakuvangira ukomeza uba mu rusengero ukomeza uba mu mana ariko waranyufuwe uri ku ruhande ntiwabimenye uyu munsi mwuka wera umaze iminsi tugendera aduhishurire tumenye uko twanyufuwe tumenye uburyo dusubira ku muzabibu w'ukuri Yesu ashimwe cyane amene mwene data ni ibiki wabayemo nuwuhe muco wabayemo rimwe na rimwe dukunda kwirarira ariko twabaye mu mico nta nubwo dukwiye kwirarira kubera yuko twaje turi ingurukira wa mugani nkuko Bibiliya ibivuga ingurukizi nkuko Bibiliya ibivuga ariko Imana nayo irabizi yuko twavuye ku munzenze uwo munzenze ufite ukuteye twaje kugira ngo twuhagirwe tujye duca bugufi kugira ngo twuhagirwe tube aprivoise kuko twahinduye igihugu tubashe kuba muri icyo gihugu neza ariko uyu munsi bene data Imana yaduhaye uyu munsi w'amasengesho turitandukanya n'iminzenze ari nayo masega mama Rance yavugaga haleluya kuko iyo mico niyo nubwo iminzenze twayisize hariya imico yadusize ni point de contact ituma buri gihe dutambuka dutera intambwe bigakurura bisubira inyuma tukaba mu rusengero tuzi ko turi abakristo nyamara turi ishami ryakuweho mwene data ndagusengera nanjye nisengera kugira ngo twokuzajya tuba iruhande rw'umuzabibu w'ukuri tutawuteyeho kandi turi iruhande rwawo aho turi buhasengere tufata umwanya wo kwasengera kugira ngo twitandukanye n'ikintu cyose gishobora gutuma tuba duhinduka ifumbire y'umuzabibu w'ukuri nkaho twawuteweho Yesu ashimwe cyane
tugiye gusenga ntabwo nditindaho cyo nagira ngo tukijyanishe n'ubundi cyo n'icyo tumazemo iminsi igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turagisengeramo uko intumwa zagiye zigenda zibaho turagenda tubisengeraho ibyo nabyo biradufasha kugera ku kimana duteganyirije uyu munsi bene data igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa murabizi uko gitangira ntabwo twirirwa tujya kugisoma murabizi uko gitangira gitangira no kuzura imbaraga z'umwuka wera nk'izo twuzuye igihe cyose twamaze dusoma iki gitabo twigishwa ku mbaraga z'umwuka wera ntabwo nshidikanya yuko mwuka wera ari muri twebwe kandi n'imbaraga nyinshi amen nyuma yo kuzura rero umwuka wera uziko hakurikiyeho kwihana abantu baraje baje Yerusalemu baturutse mu bihugu hirya no hino baje mu muhango n'ubundi wari usanzwe baza basanga umwuka wera yasesekaye arasesekara avugisha Petero avugisha intumwa icyakurikiyeho abantu baravuga ati ibi none nyuma yo kunegurana nyuma yo kuvuga ngo basinzihira hakurikiyeho iki bagabo bene data dukora iki aravuga ati mwihane mubatizwe mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera hanyuma ubuzima bukomeze bene data uyu munsi turaje imbere y'Imana tubanze twihane amen turaza kwihana nshaka gusaba abaririmbyi baze hano imbere kuko bure tujye gutangira gusenga nako tujye gukomereza aho byari bigeze byari ijambo rya introduction ariko tujye gusenga wihana ndagira ngo nkubwire icyo wihana icyo ari cyo no kubigenza tumaze kumvira ijambo umutima wawe ni ukujyane umenye niba koko uri shami rifashe kumuzabibu ukuri kubera ko hari ibintu bitunanira ijambo ry'Imana ravuga ngo nta kintu mushobora gukora mutari kuri jyewe uko ishami ribasha kwera imbuto ribitewe n'igiti n'amakaka ava mu giti ateyemo ni kimwe nuko kugira ngo mugire ibyo mugeraho nuko muba muteye kuri jyewe niba mutagira ibyo mugeraho kandi nibyo kuko hari bitunanira ibitunanira nuko hari aho tudateye ku muzabibu ukuri bene data urebe mu mutima wawe urebe mu buzima bwawe urebe mu mibereho yawe uburiki niki kikunanira kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo igihe cyose uteye ku muzabibu ukuri nta kintu gishobora kukunanira nta na kimwe cyakunanira niba hari ibinanira niba hari ibyo nyirwana nabyo niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo nta handi bibone kirutse gutera ku muzabibu ukuri bene data turaje imbere y'Imana wisuzume urebe niki gitumye nateye ku muzabibu ukuri ibituma tudatera ku muzabibu ukuri ni byinshi kuko Imana irashaka kugira ngo dusabane Imana irashaka kutugirira neza ndayikunda muri Yesaya iravuga ngo ari ku bundi ngo ninababwiye kuza kuri bati bikari byanjye ngo muzazamura amaboko ngo nirebere hirye ngo muzavuga ngo mfunge amatwi ngo ninde wabwiye kuza kuri bati bikari byanjye kubera ko yabonaga ari abanyabyaha nyamara bazaga kubyinira Imana bazaga gusenga nkuko natwe tuza ariko Imana yo yabareba ikabona nabaje kuri bati bikari byayo ariko rero yarangiza ikavuga ngo rega ngo nubwo byaba bimeze gutyo ngo vene epledo ngo nimuze tujyina haleluya Imana ikavuga uburakari bwinshi ninde wabwiye kuza kunibatira ibikari ninde muzavuga no kubumva muzamura ibiganza byanyu byuzuye amaraso nirebere hirya yarangiza ngo ariko ngo rega ngo nimuze tujyina inama ngo nibi byaha byanyu byatukura tukutuku bigasa n'umuhemba ngo mbasha kubyeza bigasa na sherege ngo bagahinduka n'ubwo yabwe intama iyo niyo mana dusenga haleluya ariko ubundi ratubwira ngo muze tujye inama kujya inama ni ukuvuga ngo ndaje mvuge ibituma ntateye ku muzabibu ukuri bene data mwuka wera abereyeho kutwemeza ibyaha hari byinshi hari bimwe tuba tubamo kandi tuzi iyo abantu babana barenze umwe barenze babiri ntihaburamo uruntu ntihaburamo inzangano ntihaburamo amagambo ntihaburamo amatiku ntihaburamo ugasanga umuntu ubwo nimo ndabafasha kugira ngo mwisuzume umutima hanyuma niduhaguruka tugiye kujya imbere y'Imana kugira ngo twitabare tubaje gusubira ku muzabibu ukuri tumenye icyo tuvuga ugasanga mu mutima ijambo ry'Imana rirambwira ngo Dawidi yaravuze ngo Mana ngo nabitse ijambo ryawe ku mutima wanjye ukugira ngo ntagucumuraho
ariko ugasanga wa mutima ugomba kwikoma ijambo wahindutse gereza yo kubikama abantu. Imana itubabarire. Umutima wawe ukaba wuzuyemo abantu wabona n'umuntu yateranye ugashaka umuryango usohokera ukavuga uti amateraniro arimo kana akaje ntago ndi buyajemo abitse mahanga akagombye kugira ijambo ry'Imana. Ntabwo icyo ngicyo rushobora kuba ku muzabibu w'ukuri. Umuzabibu w'ukuri usomira ijambo tubona amashami ateye huko ameze. Bene data, waba hari umuntu duherutse kuganira arimo arambwira ati umutima wanjye wuzuye abantu ndashaka kubasohora. Mfasha mbasohore. Mfasha mbasohore. Mwene data, ubitse bangahe? Ninde ureba ukumva ufite ikirungurira abitse mahanga ntashobora gutuma ijambo ry'Imana ryinjiramo ntashobora gutuma utera kumuzabibu ukuri. Bene data, nibindi Imana itanze amahirwe kugira ngo tujye imbere yayo tuyiririre tuyiririre ijambo ry'Imana ivuga ngo kise ninde wamenya niba Imana itahindura imigambi yayo. Reka tujye kuririmba, reka dutakambira Imana two kuyirya yatuyibwira ububi bwayo. Nubwo yaba yateganyije kutugirira nabi, reka bari kumvuga ruko ijambo ry'Imana riko rivuga. Ni iki cyatubwira ko itahindukira igahindura imigambi yayo kubera ukuntu tuyiririye? Reka tujye kujya imbere y'Imana. Ndakwinginze wahaguruka, wapfukama, wagira ute abaririmbyi badushyiriremo, ntabwo ntibadushyiremo indirimbo ituma turangara tukayigenderamo, batujyanishizemo akantu gatuma buri muntu wese yireba akareba mu mutima wanjye. Ni iki kintu gituma nacometse ku muzabibu w'ukuri? Ese ni uburakari bwananiye kureka? Ese ni ishyari? Ese ni urwangano? Si n'abantu nanga? Se n'umuntu nanze kubabarira? Haru bene data, kubabarira ni ikintu kigari kandi se ni puissance qui libère, ni imbaraga zibohora. Niyo mpamvu Satani azitira ngo wo kubabarira ngo ugende wegere umuntu wahemukiye ngo umubwire utariko. Nubwo mwibona tugendana mu rusengero, nubwo mwibona twicaranye aha ngaha, ubundi ubaha uraha ngaha, none reka tubyaranje usohoke, nanjye mbohoke ujye iwawe, nanjye ngumi wanjye usohoke. Bene data, ufite bangahe ku icyo kintu ari ikintu gikomeye cyane? Umuntu akubwira akajambo kamwe gusa, kamwe kagatuma umuryango ufunguka akinjira. Ariko uyu munsi Imana iratubabarira. Uyu munsi Imana iratubohora. Uyu munsi Imana iradukiza. Ndakwinginze mwene data, mbere yuko dusengera n'ibindi, ndagusaba kugira ngo wimbike ujye imbere y'Imana ubwire Imana uti Imana, hari igihe tugenda mu nzira tukaza tugasenga ugaca imbere y'abantu utabizi, nyamara warabishe, warabamaze utabizi, ukabubitse mu mitima y'abantu batandatu. Ariko si ubwo bishoboka bite kuba mu nzu mu mutima w'abantu benshi? Zamura ijwi ryawe utangire usenge. Senga, tangira usenge, nanjye nisengere. Nsaba Imana imbabazi, utere ku muzabibu w'ukuri. Turimo turajya mu gika gikomeye cyane, igika cyo gusabana n'Imana. Ntabwo dushobora gusabana n'Imana hakiri mwe n'ibyo bintu. Usaba Imana imbaraga zo kugira ngo ugire uwo wegera, umwegere, umubwire uti nyamara nuko byagendaga gutya mbohora. Mana turi imbere yawe, turi imbere yawe mwami, turi imbere yawe muri aka kanya mwami wanjye. Mwami uratwigisha kugira ngo mwami Imana tubohoke. Mwami utwigisha kutari indyarya, ariko turizo turi indyarya. Tubana mu rusengero turyaryana, tubana mu nzu yawe turyaryana, tubana mu nzu yawe tudakundana, tubana mu nzu yawe tubitse abantu mu mitima. Mana tuje imbere yawe, nakwereka gereza mwami Imana, gereza y'imitima yacu, gereza y'umutima wanjye mwami Imana. Umutima wanjye wubikiye ijambo ryawe, umutima wanjye wubikiye ijambo ryawe, ntabwo wubikiye abantu mwami Imana. Tubabarire Mana, tubabarire amagambo tuvuga twihishe, karumoni, tunegura abandi tubavuga mwami Imana. Babarira Mana. Babarira watuzanye kugira ngo tube umwe, waduhuje kugira ngo tube umuryango umwe, abana b'umubyeyi umwe. Ni kutubwira muri Yohani igice cya mbere 12 ngo bamwizeye yabahaye ubaze wo kwitwa abana b'Imana. Ariko mwami turi abana, ntabwo twaba abana b'Imana turyana, ntabwo twaba abana b'Imana turyaryana. Mana tubabarire Mana,
Namimana, Sango Mutima, Sangamimano Mutima, Jamajaram Gangro, cœur de l'homme tortueux qui peut reconnaître. Umutima Mono, Rashukana, Maninoa, Umenia, Nanina, Onabra Uzi, Ilisamanaba Tuizi, Mana, do you shoot it? Do you shoot it, man? Do you shoot it, man? Do you shoot it, man? Do you shoot it? Utrusumrozi, Quari, Urozimurangano, Urozimamimana Bramashari, Urozimamana Gokira Miriche, Namimana. Turaba kamere kameraman kamere yo kumunzenze yaradukurikiranye kamera twabanye kumunzenze yaradukurikiranye uko twabayeho byaradukurikiranye tuba mu macyakubiri tuba mu macyakwinshi bana babarira babarira mwami babarira mwami babarira mwami babarira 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 mwami mana duturiye mitwaro mwami mana turakwinginze babarira itorero babarira itorero abanyetorero ba Kristo bawe mwami abana bawe mwami Imana tubazanye imbere yawe tubazanye imbere yawe mwami Imana mwami bohora bahimbaraga zo kwihana by'ukuri kwihana n'uguhindukira kwihana n'ukwegera uwahemukiye kwihana mwami Imana n'ugusubiza ibyo wangije kwihana mana tanga kwihana gukwiriye kwihana gukwiriye kwihana gukwiriye mwami Imana kwihana gukwiriye kwihana gukwiriye ijambo ryawe rirambwira ngo rigura Imana idatinda ngo ntabwo ari ugutinda nk'uko tubitekereza ahubwo ubushaka ko buri wese abona repentance ye ubushaka ko buri wese mwami Imana yihana uyu munsi mwami Imana nicyo wadushakiye mwana tugirire neza mwana tugirire neza mwami wanjye tugirire neza mwana tunyoteye kuba umubiri umwe tunyoteye kuba umwe tunyoteye gukundana tunyoteye mwami Imana kutaryaryana tunyoteye mwami Imana kugendera mwami Imana mu mujyi umwe tunyoteye mwami Imana kugendera mu byo utubwira mwana tugarure garura imitima yacu yatannye garura mwana tugiye gukunda bene data tugiye gukunda bene data tugiye gukunda bene data tugiye kubabarira abatugirira nabi tugiye mwami Imana kubegera tugiye kubagaruza ineza tugiye kubagaruza urukundo mwami tugiye kwera imbuto imbuto mwami Imana imbuto zidutera mwami Imana ku muzabibu uko ari wowe Yesu Kristo mwami nje imbere yawe mwami Imana aho navanyiwe mwami Imana ku muzabibu ukuri ngarura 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 abana bawe mwami ngarura abana bawe mwami wanjye tugarure Imana tugarure mwami wanjye Yesu tugarure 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 suku mwuka w'ubumwe suku mwuka w'urukundo suku mwuka mwami Imana umutima mwami Imana utagoronzoye suku mwuka mwami Imana nk'uko intumwa zari zimeze Imana nk'uko intumwa ngo zashishikarira kumva ibyigishwa bigishwa ba kera ngo bashishikarira kumva ibyo intumwa zigishaga ngo bari mu mutima umwe ngo nawagiraga ibye oh Yesu turakwinginze utugarurire mwami Imana utugarurire iryo torero Imana utugarurire iryo torero kubera ko twazanye isi tuyishyira mu itorero Yesu urakoze ubabarire mwami Imana urakoze mwami urakoze Yesu komera Yesu amashyi haleluya komera Yesu amashyi cyane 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 haleluya haleluya bunda Yesu wemera ko tuva ku muzabibu nyakuri ariko ntatwohereze ku munzenzi akadushyiraho hafi kugira ngo twigisha tubwire ngo ariko nubwo byagenze gutyo twajya inama haleluya mwene data ndakwinginze umutima wawe ujya inama na Yesu utaryarya ntabwo waryarya Imana ntibishoboka ujya inama na Yesu ukabara kubwira icyo ugomba gukora kuko kwihana kwihana reka mbabwire kwihana arije kwihana ubyumva ukagira ngo nukuvuga ngo mana mbabarira kwihana icyambere nukubabazwa n'icyo wakoze ukukimenya cyarangiza kikakubabaza iyo kitarakubabaza hari umuntu tugeze kuganira arambwira ati jyewe no mu Kristo simuvuga izina ntabwo mwamumenya arambwira ati jyewe nigeze kuza nshaka kugira ngo munshyingire byihuta yigeze kuza shyushye nawe rikose kutarakumenya HBF ni iyihe ati ntaya ariko munshyingire turambwa ko ntabwo ariko twakora ntabwo ariko umwuka wera yadutegetse gukora arangije aratoroka arigendera nyuma arongera aragaruka tuganira n'inaramwibagiye arangije arambwira ati mpfa
ati burya naye naguteze inda ati nari ntwite ati shaka kumusezeranya n'iki byose nuko tukomeza kuganira n'iki byose yambwira ibindi ndaje ndavuga ariko ese icyo nyicyo kutari mu kigarukaho wumva nta kibazo kiguteye ati reka nkubwize ukuri ati byamubyabindemerera ati cyumva nacyo kintu ati numva ati numva nacyo kintu Yesu rero reka nkubwire icyambere kubanza kubabazwa n'icyo wakoze kumva ko kiremereye kibamba Yesu ku musaraba kikakuriza kikakubabaza ntabwo ari kuva kuvugira Imana ngo mana ngo nubwo numva uburemere bwacyo ngo ari kupfa kukimbabarira ugomba kubanza kumva uburemere bwacyo utaracyumva nushaka wisaba imbabazi banza uvu uburemere bwacyo ikindi cyakabiri gikwikira kumva ku uburemere uburemere kuko wabwumvise nuko ukivuga nuko cyatura wamara kucyatura no kuvuga ngo kiba kirekuye aho gifashe kuko akenshi icyo wakoze kigirira nabi mugenzi wawe ukagenda ukegera uwo wagikoreye ukamusaba imbabazi wamara kumusaba imbabazi niba hari icyo cyangije muri we ugasana ibyangiritse icyo gihe ushobora guhita ugaruka kumusaba ibunyakuri ugaterwaho izo nizo mbabazi hari igihe umuntu ashobora kwibaza mwihangane nkavuga ko ngako hari igihe ushobora kwibaza ukavuga ariko se uyu muntu uko ari we wampemukiye ubundi ibintu bijyamo gute yaraguhemukiye aguhemukiye bitera urwango muri wowe ugomba kumusaba imbabazi nubwo ari waguhemukiye kubera ko yaraguhemukiye nawe ukora icyaha cyo kumva ko umubitse nari urwo rugendo ugomba kurukora ugasaba imbabazi nubwo ntacyo witwa ko ntacyo ariko waje kugikora ugasaba imbabazi iyo nawe ari umuntu uri tayari aravuga ati nange ndazigusaba ndaziguhaye n'iki byose mukagira ibyo byangije mukabisana bene data ntabwo dukwiye kujya tuza imbere y'Imana ngo tuvuge ngo mana mbabarira nagize gutya nagize izi etapi zigomba gucibwamo kandi zirafasha amen mwuka wera kuganirize kugira ngo ubashe gutera intambwe no ku bindi ibyo dusengera n'iki byose muri aka kanya kuganirize akubwire ninde ugomba kujya kureba ninde ugomba kwa approach niba iki wangije ugomba gusubiza pasiteri yigeze kutubwira ati umugore yatwaye umugabo w'abandi amaze kumenya Imana aravuga aterura umugabo w'abandi aravuga ati sanga ibyawe yaripaye nubwo atabirepaye ari byo yarangirije ariko byibuze aho yagereje yarabikoze amen haleluya uko niko kwihana dukomere Yesu amashyi mushobora kumva bikakaye ariko nagera nkubwire ibyo bintu bibohora ibintu byinshi birabohora hari ibintu bifungijwe nuko hari ubwoba wagiye ugira bwo kubikora ariko iyo ubikoze ibintu birafunguka n'indwara zirakira izidakira zirakira haleluya amen haleluya bene data kuzura umwuka wera twabonye mu byakozwe n'intumwa kuzura umwuka wera bizana gukora umurimo w'Imana kuvuga ubutumwa kuko nicyo twahamagariwe bizana kuvuga ubutumwa dushize amanga tugiye kujya imbere y'Imana twisuzuma ese duhamya Yesu yabwiye abigishwa be arimo ababwira ati nzahagaruka baravuga se ni uzashyiraho ubwami bwa Isirayeli n'iki byose aravuga ati no ati mwe muzaba abagabo bo kumpamenya i Yudaya n'i Samariya no ku mpera z'isi natwe nicyo duhamagarira guhamya Kristo bene data uhamya Kristo ahuba uhamya Kristo mu bikorwa ukora uhamya Kristo niyo masengesho turimo turajya mu masengesho turasenga tugendera mu kigero cy'intumwa mu byakozwe n'intumwa bahamije Kristo n'abigishwa bigishaga iyo intumwa zajyaga kubigisha zabavagamo bagasigara bahamya Kristo bakazasubirayo kubasura kubera aho bigeze ariko bahamya Kristo ariko bene data turaza tugaterana ku cyumweru tugaterana ku wa gatatu tukarya tukitahira bikarangira ariko se hano hanze abarimbuka wazanye bangaye kuri Kristo ubu bambaje ngo nazanye bangaye kuri Kristo navuga iki tugiye kujya imbere y'Imana tubwire Imana uti Imana dufungurira imiryango yo kuguhamya ahantu hose ndabasaba duhaguruke reka duhaguruke badushyireho indirimbo imwe ubitekerezaho bene data dukwiye gukora umurimo ntabwo turabaza guterana gusa ngo dutabe italanto Imana yaduhaye tumaze kumva ibintu byinshi ijambo ry'Imana twumvise kuva twakizwa
turarya tugahaga tukagubwa neza ariko se abarimbuka bameze gute mu miryango yacu bimeze gute kuki ba Paulo n'abandi bose bagendaga au risque de leur vie bagomba gupfa nubwo Imana yabatabaraga ariko bakagenda bagakwirakwiza mu mahanga yose bakarwana n'abayuda batizeraga umuzuko ariko bagakora mwene data gi nawe dukora iki tujye kubwira Imana natwe twambike imbaraga izo mbaraga twambitse kandi zikore izo mbaraga twambitse zikore hano kagugu hari abantu bataramenya Imana aho dutuka hari abantu bataramenya Imana ubwira Imana uti Imana ngira uguhamya nsoke mu cyo ndimo ahubwo ntere intambwe nkora ibindi zamurijwe barimo baririmba utangire usenge akazi kawe nawe kagarukira guterana akazi kawe nawe kagarukira kuri umukristo gusa akazi kawe kavuga guhamya Yesu o Yesu turi imbere yawe kandi Imana turi imbere yawe ntabwo bizadushimisha gutunguka imbere yawe kandi twaraturanye n'abarimbuka twaraturanye mwa Imana y'abatakuzi tukaza ngo twarakumenye mwami Imana dufungurira imiryango uko wafunguriye mwami Paulo imiryango ukamufungurira muri Aziya ukamufungurira mwami Imana Roma ukamufungurira mwami Imana Yerusalemu ukamufungurira mwami Imana Antiochia ukamufungurira Yopa mwami natwe dufite Yopa yacu dufite mwami Imana Antiochia yacu mwami Imana dufungurira imiryango tuvuga ubutumwa mwami Imana tumaze kumenya byinshi mwami Imana reka tubisakaze mwami tugira abigishwa bukuri mwami Imana twuzuze umwuka wo kwigishwa Mana turakwinginze Mana dusohore mwami Imana dusohore mu mutenye tuvuge ubutumwa aho dukora tuvuge ubutumwa aho dutuye tuvuge ubutumwa mwami Imana mu barimbuka tuvuge ubutumwa mu basilamu tuvuge ubutumwa mwami tuvuge ibikomeye wakoze mwami Imana kugira ngo ubwoko bwawe bukizwe Yesu ndagushima Mana kubiduha ndagushima kubiduha mwami wanjye Yesu ndaguhimbaza Mana ndaguhimbaza mwami wanjye Yesu ndagushima Haleluya Yesu ndagushima, Yesu ndaguhimbaza. Haleluya. Mwami Imana dutamike umuzingo wo watamitse Yeremia. Mwami Imana udutamike, ugende ukore mwami Imana. O Yesu, mwami tubabarire kuba dukikijwe n'abantu tutabwirije. Mwami Imana duhe kubwiriza, dufungurira imiryango Mana. Dufungurira imiryango kugeza igihe tuzagusangira ubwo Paulo yagusanze aravuga ngo narwaye intambara nziza yo kwizera o Yesu ndagushima merci Seigneur oh haleluya komera Yesu amashyi mwene data haleluya mwene data iki kintu turimo tuvuga ni ikintu gikomeye cyane Matayo 14:24-14 ijambo ry'Imana riravuga ngo amahanga yose azumva ubutumwa bwiza ngo nibamara kubwumva ngo imperuka ibone kuba Yesu abone kuza bene data umurimo dufite ni mugari reka two kwishuka ngo turi abakristo itarano tuyitaba kubwiriza ni ngombwa abantu bagomba kubwirizwa ntabwo ari kuri mikoro kubwiriza ntabwo ari kubwiriza ni ari uburyo bwinshi bwo kubwiriza bene data Imana y'umugisha evangelist team ya hano mujye muyiha imbaraga kandi namwe muyinjiremo muri benshi haleluya uri umurimo mugari cyane no murimo mugari ntugafate nk'akantu koroshye bene data turimo turasenga dushaka kugira ngo duse nabigishwa mu gihe cy'ibyakozwe n'intumwa bahamyaga Yesu abantu bakiyongera tugize kugira ngo umuntu yigishe ibihumbi bitatu bihite bizi cyarimwe haleluya ku cyumweru mukozi w'Imana pastor yari yigishije ibihumbi bitatu biza hano biriya nabyo ni bitatu bene data biriya ari bitatu haleluya bari bitatu binarenze bitatu haleluya ku rwego rwacu ni bitatu hari uburyo dushobora no kujya hanze ni ikintu gikomeye cyane
akuraza kugira ngo nzagire gutya nce muri inzira imbere ya Yesu tugiye mu ijuru umuntu twaturanye mbona ciye hariya nzaseba ni ikibazo ariko ni igisubizo Yesu aduha cyuko tugomba gukora kubera ko yaduhaye inyigisho mu byakozwe n'intumwa haleluya ikindi turacyasenga kuzura umwuka bizana imbaraga zibitangaza haleluya bizana imbaraga zibitangaza ni isuzuguri amari y'Imana yavuga ngo Elisa na Eliya bari abantu nkatwe haleluya natwe twuzuye imbaraga z'Imana imbaraga z'umwuka wera tubasha gukora ibitangaza haleluya reka fate igitangaza kimwe cyakozwe n'intumwa cyakozwe na Paulo biri muri byakozwe n'intumwa 20 igice cya 20 murongo wa 9 ntabwo tubasoma ahantu Paulo yarimo yigisha arigisha ibintu biraryoha biba birebire n'iki biza kuvamo bamwe basinzira barahurubuka mu idirishya bikubita hasi haleluya muramuzi uriya mugabo utuku aranshimisha cyane aransetsa ukuntu yakurikiye akagera niba yagiye mwiyerekwa simiza ariko arahurubuka mu idirishya yikubita hasi kandi aranjije arapfa tujye kwirukana umwuka w'urupfu kuko ahantu hari Imana ahantu hari imbaraga ahantu Imana ishaka gukora ibyiza Satani ajya yohereza umwuka w'urupfu kugira ngo azinzitse ibintu tutabasha kurya ibyiza byo mu gihugu haleluya ariko twahawe imbaraga hejuru y'urupfu kubera ko rwamizwe bunguri ijambo ry'Imana irambwira ngo warupfuwe uruhori rwawe rurihe warupfuwe kunesha kwawe kurihe ngo wamizwe bunguri Beri data hari urupfu Satani yohereza urupfu rw'uburyo bugiye butandukanye ntabwo ari urupfu rw'umubiri gusa ariko hari no gupfa uhagaze mu mwuka narwo n'urundi rupfu hari ugupfa mu muryango ukaba ufite mariage yapfuye ukaba ufite urubyaro rwapfuye ukaba ufite umubiri wapfuye ubwo harazamo n'indwara n'iki byose ibyo byose ni urupfu ariko dusenga Imana izura ibyapfuye dusenga Imana izura abapfuye dusenga Imana ikiza indwara dusenga Imana yiruka Paulo yambaye imbaraga amaze kwigisha genye nsomye neza nasoma neza ndiye ariko nibuka ko cyangwa nkeka ko ntabwo urwo rupfu rwamuhagaritse gukora cyangwa gukora ahubwo yararangije abona kujya kumureba kure ko yaravita izo mbaraga yaravuga ati urupfu urubori rwawe ruri hehe ubundi wambuza kwigisha gute nindangiza ndakora ibyo nkora aragenda aramusengera utuko arazuka haleluya bene data ni ibiki byapfuye mu buzima bwawe hari ibyari byarapfuye mu buzima bwa Laurence hari ibyari byarapfuye mu buzima bwanjye narabibabwiye hari ibyari byarapfuye mu buzima bwa papa Francois ariko kubw'imbaraga z'Imana byarazutse haleluya byarazutse iyo turimo dutanga ubuhamya tuvuga ibintu byazutse mu buzima bwacu ntabwo tuba twiyemera cyangwa tuvuga ko ari twe twabikoze Imana twizeye iramanuka ikabikora mere data niki cyapfuye mu buzima bwawe urupfu muhaguruke nawe urwanya urupfu yicaye haleluya nawe ikana urupfu yicaye sinzi ndirimo mushyiremo instrumentale amagambo atatu urangaza ariko tugiye gusenga tubwira urupfu warupfuwe ntabwo urupfu ari rwari rujyana umuntu isororo narwo rurimo ariko muri izi mpera z'umwaka bene data mu mpera z'umwaka abakozi ba Satani bafite ukuntu batwara abantu icyo nacyo turaza kukira tugisengere batwara abantu bakajya kumwica bakabatamba bakagira gute ariko ya abayisiraheli bahamagaye ubavuma ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo ubwoko butavumika n'ubwoko butavumika natwe turi ubwoko budakorwaho n'abakonikoni turi ubwoko bushinganye bene data senga uvuga uti ndashinganye n'ubwoko budatambwa ntabwo nzapfa nzarama kugira ngo mvuge ibyo Uwiteka yakoze ntabwo nzapfa nzarama kugira ngo mpamye Kristo mu bapagani ntabwo nzapfa abana banjye ntibazapfa umugore mugabo wanjye ntabwo azapfa
ntabwo ubutunzi bwanjye buzapfa warupfuwe gutsinda kwawe kuri hehe warupfuwe urubari rwawe ruri he zamura ijwi ryawe usenge irukana urupfu itandukanye n'urupfu nta masezerano dufitanye n'urupfu nta masezerano dufitanye n'indwara nta masezerano dufitanye na satani nta masezerano dufitanye n'abarozi nta masezerano dufitanye n'abakonikoni mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ndasenya urupfu mu buzima bwanjye nirukana urupfu warupfuwe urupfu materiel la mort materiel la mort physique la mort financière au nom de Jésus ndakwirukana ndakwirukana muri rusengero mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ntabwo tuzapfa ntabwo tuzapfa tuzarama tuzarangiza umwaka tuzasoza umwaka dushima Imana duhimbaza Imana mu izina rya Yesu nirukana urupfu mu izina rya Yesu nirukana indwara mu izina rya Yesu natura gukira indwara mu izina rya Yesu natura natura regeneration au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus je renonce à la mort je renonce à la mort je renonce à la mort je refuse la mort je renonce à la maladie au nom de Jésus itandukanye n'urupfu itandukanye n'urupfu turababaho turababaho Yesu n'ubuzima Yesu n'ubuzima Yesu n'ubuzima Yesu n'ubuzima indwara zisohoke indwara zisohoke indwara zisohoke z'ubwoko bwose abarwayi imigongo bakire abarwayi diyabete bakire abarwayi hypertension bakire abarwayi indwara zose zikire imibyimba ya Yesu nidukize indwara mu izina rya Yesu alelibere toi mort libère warupfuwe rekura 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 mu izina rya Yesu turashinganye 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 haleluya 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 oh irukana itandukanya irukana urupfu mu bana bawe irukana urupfu mu rugo rwawe irukana urupfu mu kazi irukana irukana mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ono de Jesus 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, je renonce à la mort. Au nom de Jésus, comme il a eu sa machine, alléluia, alléluia, alléluia. Benedata Satana cyamu bintu bigiye bitandukanye udashobora gusobanukirwa utuntu tw'uturwara ukabona igihe runaka birimo biraca bigaca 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 nta kindi abashaka umwanzi wacu wa nyuma ni urupfu alléluia. Umwanzi wacu wa nyuma ni urupfu niyo mpamvu tugomba kurwana kugera ku iherezo kugeza igihe umwana yantishije haleluya kuko nta Yesu yarabambwa arapfa kugira ngo tubeho ntabwo urupfu rero rugomba kuza kwivanga haleluya buriya utuku amanuka satani yarazi ko akoza feri abati bigishije bavugize Yesu n'icyo reka nkubitema akantu maze byose bite bihinduka zero ntibamenya ko umugabo w'i Galilaya haleluya yohereje imbaraga zizura abapfuye kubera ko yarababwiye ngo rega ngo uyu mubona nkora ngo muzakora n'ibirenze byo kandi uwo mugambi uwo murage ni uwanjye nawe haleluya ntitukisuzugure ntitukisuzugure mama ntazi izina yasengeye umusazi si muzima se ubwo izo mbaraga zirahari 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 nubona karunaka yuhagarara mu butware uvuga uti ndategetse wa mudayimoni we ntabwo ari wowe umukuramo avamo mu izina rya Yesu wa mudayimoni we mu izina rya Yesu ndagutegetse sohoka azasohoka haleluya amen turakomeza gusenga indwara zirakira urupfu rurahunga mu izina rya Yesu bene data hari ikindi shaka kugira ngo dusengere hari ibintu dukwiye kwitandukanya nabyo bituma tutabishami riri ku muzabibu unyakuri kubera ko satani adukoresha mu bujiji aduhenda ubwenge mu bujiji tutari kumwe n'imbaraga za mukabera ngo tube hamwe n'Imana
adukoresha mu bujiji akaba yanadukoresha tutabishaka satani ashobora kugukoresha utabishaka utanabizi kuko ijambo ry'Imana ratubwira mu Baroma igice cya 6:23 ngo ibihembo by'ibyaha nikira n'urupfu no kuvuga ngo igihembo gihabwa wakoze kandi ntabwo Imana aritanga urupfu urupfu rutangwa na satani no kuvuga rero icyo gihembo kiza kubera ko wakoze hari giye rero n'abakristo twitwa abakristo abantu bitwa abakristo bakorera satani batazi kwakorera satani amen hakaba nabandi baza gukorera satani babizi akazano mu rusengero agakorera satani azi yuko akorera satani na bintu byo kujisha ibyo bamujyamo nabyo akabijyamo akabyina ariko ari ku murimo uwa mutume ibyo bintu bibaho ntabwo ari byo mpimbye ntabwo ari byo mpimbye muri urugendo rw'intumwa mu byakozwe n'intumwa ndababwira inkuru ebyiri mukomeze muhagare ko tugiye gusenga hano tugiye kwitandukanya nabyo hari abantu babiri umwe ari mu byakozwe n'intumwa gice cya 17 16 kugera kwa 18 aho ba Petero ni Petero ni Paulo yirukana Pito mu ni Paulo igihe barimo bigisha abantu babakurikira abatambyi sacrificateurs babamereye nabi babakubita niki hari umugore wabagiye inyuma aravuga ati muramwibuka ataba abantu n'abantu b'Imana mubakurikire n'abantu b'Imana mwumve ibyo bavuga urumva amagambo atari meza nkayo natwe tuvuga amagambo meza turaza tugasenga ayo ni amagambo meza y'umukristo avuze ubutumwa arimo aravuga ubutumwa ariko Paulo wari wambaye imbaraga bere data mbifuriza kwambara haleluya kugira amaso y'Imana ntabwo umva ibishashagirana byose ntabwo ari zahabu umva nukabona ibintu bishashagirana nango uvuge ni zahabu ngo ubone umuntu yitanga nako atagize ngo uvuge ngo ni zahabu baza umwuka wera ugira amaso abasha kureba neza uyu nguyu abantu baraho bose bashobora kuvuga bati uyu muntu ahubwo mumugira umudiakoni cyangwa mumugira umupasiteri cyangwa mumugira bishop bashobora kurigira gutyo ariko Paulo wuzuye imbaraga wambaye amaso y'umwuka wera arahindukira aravuga ati sohoka muri uyu mukobwa sohoka muri uyu mugore uyu munsi turakandagiye imyuka y'inzoka haleluya turari bati inzoka mu izina rya Yesu inzoka ni satani inzoka ivuga ibya satani byose kuko niyo yashutse Adamu muri Edeni inzoka niyo mpamvu ikunda kugaruka icyo kiyoka arakirukana uwo mugore arabohoka haleluya ahandi hantu Paulo agiye mu barbari bari bagiye Roma ngo igikururuka ari cyo nzoka kijya ku kandi cyagiraga ubumara ngo kijya ku kaboko ke ariko barangiraho gatati uyu muntu ni umurozi umuntu ugiye iki kiramwica byanze bikunze bagiye kubona agize arye uyu munsi urakunkumura haleluya bene data urakunkumura inzoka ikwizinzirizeho urayikunkumura mu muriro mu izina rya Yesu arakunkumura barangije bagati yabaye ntapfuye wa muntu ni Imana bene data Imana yatubwiye ngo natwe turi tumana dutoye haleluya natwe dufite akamero k'Imana dufite akamero k'Imana kubera ko ntabwo turi ibibyarwa twabyawe n'Imana Yohana 1:12 haleluya wose umwe mbabwiye ubonye umwigishwa intumwa ukuntu ikoze iravuze ngo wanzoka we sohoka muri uwo mugore abohoke aragenda akurikira abari none avuga amagambo ashobora kuba yakomeje kuvuga nk'aya yandi ariko ari amagambo asunitswe n'umwuka muzima haleluya none ngata mujye mwifuza gukoma mu mashyi no gusenga no kuramya bisunitswe n'umwuka muzima na pito irimo imbere haleluya reka nambabwira undi ni Filipo w'umukonikoni Filipo w'umukonikoni Simoni na Simoni w'umukonikoni mu byakozwe n'umunani 2024 Simoni w'umukonikoni yabonye ba Filipo n'izindi ntumwa barimo basengera abigishwa bakuzura umwuka wera yarasanzwe ari umukonikoni aho ngaho bamwizera ngo ni imana ikomeye cyane ari umukozi wa satani abizi neza ko ari umukozi wa satani
arangije kubyo yarafite abo bantu barimo barakora utuntu twiza aravuga tutu nange nimutumeho nge mbasha kudukoreshereza umwami wanje wantumye haleluya abo bantu babiri baratandukanye mushishose ari wa mugore w'ikiyoka nuwo baratandukanye umwe gishobora kuba kimurimo kiramukoresha ntabizi nuko intumwa yako yamusengeye yaramubohoye sohoka ari kundi amagambo bamubwiye murayaze yaravuze ngo fana nizo mpiya zawe baramubwira bati ukwiye gusenga ugasaba imbabazi imana ikakubabare niba bishoboka haleluya kuko birashoboka ariko biragoye kubijya mubizi no kuvuga ngo uba warameshe kamwe ariko hari igihe ushobora kugaruka ariko abo bantu babiri baratandukanye mu rusengero babamo mu rusengero bose babamo ikintu tujye gusengera bene data tujye gusengera muri iki cyambere ubu kirimo abantu benshi kandi batabizi satani adukoresha tutabizi tugakora mu byaha tutabizi igihembo cy'icyaha ni urupfu tukaza gukorera imana tukaba mu mana tuyikunze ariko Satani kubera intege nke dufite akaza tukabaterera aterisaje mu rusengero abadayimoni be akaba ari wowe banyuramo kubera kufite intege nkeye akagukoresha tugiye kwitandukanya ibyo byose birafata ahani navuze kuri wa munzenze aho twaturutse ibyo twabayemo inzira twanyuzemo za Satani abafite ingabo ze akoresha ariko uyu munsi tugiye kwitandukanya haleluya tugiye kwitandukanya twitandukanye n'imbaraga mbi uraturuvuga uti ntabwo nzakorera satani mu izina rya Yesu niba hari aho nkorera satani ndademisiyonye mu izina rya Yesu niba hari intebe banyicajeho ndayubitse mu izina rya Yesu ndahindura nasiyonite mu izina rya Yesu imana iguha amagambo uvuga two kwirarira ngo tuvuge ngo nta hantu satani adukoresha kuko arijya dukoresha mu ntege nke zacu ariko tumutsembere twitandukanye nawe turaba Yesu kugira ngo tubashe ibyacu byose kuko nta kuntu waba ucometse akaguru ku muzabi w'ukuri akaboko akaguru kadahari n'ibi nashoboka ugomba kuza wese tujye kwitandukanya muri uko kwitandukanya turakunka muri inzoka turakandagira inzoka turakandagira imbaraga za satani mu izina rya Yesu reka batuzamurire instrumentale aho uri mwene data reka mubwire ibanga kuri icyo kintu nta muntu ureparinye kuri icyo kintu nta muntu weshapa kuri icyo kintu nta muntu n'umwe utagira zone satani ashobora kwinjiramo akaba yakoreramo aho rero twaba tuhazi cyangwa tutahazi turitandukanya mu izina rya Yesu zamuri ijwi ryawe utangira usenge mu izina rya Yesu nditandukanya na satani nditandukanya n'ibyatumye mpura na satani byose ibihango nanyuzemo ibyaha nanyuzemo nibyo koko narababariwe ariko ingaruka za satani agenda bikurura agenda bizana agenda biheraho mu izina rya Yesu ntabwo n'umukozi wa satani nawe muriye na satani mu izina rya Yesu nitandukanyije n'isi y'umwijima nitandukanyije n'abatizera ijambo ryawe rirambwira mwami mu Bakorinto ba 2:16 ngo se Kristo ahuriye na Beliyali uwizera ahuriye n'utizera mwami nitandukanya uratubwira ngo twitandukanye n'ab'iki gihe ne vous conformez pas au siècle présent mwami nitandukanya na siècle présent nitandukanya ku cyukwa gatatu twasobanukiwe yuko tudakwiye kuvuga langage y'abisi tudakwiye kwisanisha n'abisi onogo Jesu nitandukanya mu izina rya Yesu nitandukanya niba hari imbaraga banshyizemo ndazanze mu izina rya Yesu niba hari akazi bamaye je démissionne onogo Jesu niba hari imbere banyicajeho ndayubika mu izina rya Yesu nitandukanya mu izina rya Yesu ndamesa kamwe ndi kwa Yesu nitandukanya na satani inzoka nakanagira umwuka w'inzoka nakunywa umuriro w'inzoka mu muriro Yesu ijambo ryawe rirambwira ngo tu es feu dévorant urumuri rukongora uca imanza zawe ukoresheje umuriro ukongora ndakunywa umuriro wa satani mu muriro mu izina rya Yesu
izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu imirimo y'abaruzi imirimo y'abakonikoni ndayimarira mu muriro ndayimarira mu muriro ukongora izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu satani rekura abana b'Imana rekura abana b'Imana rekura abana b'Imana rekura abana b'Imana bakorere Kristo izina rya Yesu rekura rekura abana b'Imana bakorere Kristo izina rya Yesu Yesu urakoze urakoze mwana urakoze mwana wanjye urakoze mwana y'icyubahiro komera Yesu amashyi komera Yesu amashyi komera Yesu amashyi cyane haleluya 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 bene data abayisiraheli bari ubwoko bw'Imana bwatoranijwe kuva kuri Aburahamu ariko bari mu buretwa kwa Farawo kugeza igihe Imana ikoresha imbaraga zidasanzwe kugira ngo basohokeyo ntabwo bakoreraga Imana bari kwa Farawo bakoreraga Farawo ariko Imana ibasha kugukuraho kubera ko hari isezerano ifitanye nawe kandi ifitanye nanjye haleluya haleluya Yesu ashimwe cyane turakomeza gusenga tugiye gusenga mu buryo Imana yabanye n'intumwa kuzura umwuka wera bitanga kurindwa tujye gusengera kurindwa bene data kurindwa ni ikintu gikomeye cyane ndasaba Imana kugira ngo icyo kintu mugishyikire Paulo yaciriwe ibico kenshi kandi acirwa ibico n'abantu bafite ubushobozi bwo kumwica anytime ariko igihe cyose yararinzwe kugeza n'igihe yatabarwaga n'abakagombye kumwica ariko inzira zose aho bagerageje hose kumwubikira yo baciye ibico byinshi bereza tujye gusengera kurindwa kubera ko iyo utarinzwe ni ukuvuga ngo uruzitiro ruba rukuvuyeho uwo ari wese arinjira ariko iyo urinzwe bene data iyo urinzwe iyo mvuze kurindwa ndabyumva kubera ko nararinzwe n'ubu narinzwe haleluya n'ubu narinzwe haleluya ndarinzwe nk'uko ingabo z'abamarayika zari zigose Elisa Gehazi atabibona ingabo ziturinze ntabwo ushobora kuzibona kandi udafite ukwizera ugira ubwoba dusenga turakuraho n'umwuka w'ubwoba kubera ko tugomba kugira ukwizera ko turarinzwe bene data turarinzwe iyi Imana itaho mu ruhande rwacu umwanzi wa yaratumize bunguri impamvu atatumize bunguri ni uko turinzwe ariko Satani ajya ashaka kugira ngo rahe cyangwa uruzitiro ruzitiye umuzabibu ruveho kubera ibyaha ariko tujye gusengera kurindwa bene data tugiye gusengera kurindwa kw'imiryango yacu cyane cyane muri iki gihe cy'impera z'imyaka by'umwaka n'ibihe byose tugiye gusengera kurindwa kuko iyo urinzwe niba hari umunyenga ubaho ni ukurindwa uzi ko iyo urinzwe maze gusobanukirwa no kurinzwe hakuriya Paulo yarindwaga bakamuca ibico bakagira gute uzi ko abaguciriye ibico Imana ikora uko ishoboye kose igagufungura amaso ukamenya uko byari byagenze kandi igahita ikwereka gukorwa n'isoni kw'abanyabyaha haleluya haleluya hari ivuga ngo ni gihora amara vengeance amara retribution ni gihora uzi ko Imana ikurinda abantu bagucira ibico kandi yarangize igahora igakora no ku buryo ubibona reka dusenge dusaba Imana kurindwa abana bawe ubashyire mu kurindwa urugo rwawe urushyire mu kurindwa mariage yawe ushyire mu kurindwa kubera ko tutarinzwe turi mu isi Satani ishinyitse amenyo ariko iyo turinzwe yo Zaburi ya 91 iranyohera kurindwa kuba mu gicucu cy'isumba byose umva niyo haza Paulo abantu bamushakaga ni ba bantu bashobora gukanda kuri buta gahita apfa ariko iyo urinzwe umva niyo haza n'inkuba yakubita ntacyo ushobora kuba haleluya twifuze kuba muri ubwo burinzi zamura ijwi ryawe ushyira ibyawe byose mu burinzi bw'Imana uwuzuye umwuka wera ararindwa uwuzuye umwuka wera ntakorwaho uwuzuye umwuka wera ntakimuhangara uwuzuye umwuka wera ashyira amanga uwuzuye umwuka wera
Hallelujah, abantu bamusitaraho uzi umuka wera abarazi ni bamubasha uzi umuka wera abadayimoni baramutinya uzi umuka wera satana arahunga uzi umuka wera abasha kuresista mwami turakwinginze manuru burinzi mwami mana rinda mwami mana rinda ubuzima bwacu rinda mwami mana turashaka kuba munsi ya mababa yawe uko arinze paulo ukwarize paulo ukwarize paulo hallelujah mwami mana udasiranse asiranse amwijuru uturinde ubwoba udukize ubwoba udukize ubwoba abantu bagira ubwoba bw'indwara abantu bagira ubwoba mwami mana bw'inzara abantu bagira ubwoba bw'abandi bantu ariko mwami yaturinzwe nawe iyo turinzwe nawe nta bwoba mwami nta bwoba ndirukana umwuka w'ubwoba Nirukana umwuka w'ubwoba mu Bakristo. Nirukana umwuka w'ubwoba mu miryango. Nirukana umwuka w'ubwoba. Yesu duhe kurindwa. Turashaka kurindwa nawe. Uko ingabo zari zigoserisa. Natwe tugwa two mwami Imana. Aho tujya hose. Turinde Imana. Turashaka kuba mu burinzi bwawe. Turashaka kuba mu burinzi bwawe mwami wanjye. Turashaka kuba mu burinzi bwawe mwami wanjye. Oh hallelujah. Hallelujah. Komera Yesu amashi. Hallelujah. Bera tarigeze kuba ubuhamya. Igeze kuba ubuhamya muri genocide. Muri genocide umuntu yaraje nubuhiri abufata gutya bushinze imisumari ho namaraso. Araza agiye gukubita arambwira mwese ni wowe narinjye kuri bariyeri nihaze naye nihaze mvuga ni untango nanyice agiye kubangura arangije mwese ni wowe nige nyine katuziranye se ntaho haleluya igitwikirizo cy'Imana cyari kije kiramucanganyikisha hari imana ikoresha intwaro yitwa confusion haleluya umuntu araza cyari guhita ndangiza ngo ni wowe nige nyine Ngono nese ngungura bo burajyahe nurabimbarize ikise ari urumva ntago narinzi byo mvuga we ngo nari nkwibeshye ni nuko mwabaye ndakomeza ndigendera haleluya abo arumva naka kunakano ni byinshi hari nubigeze kuza agiye gukubita ngo ya mwanangiza ngo Emiri ubwo Emiri rero sinzi niba kiriho cyangwa te Emiri simuze mwanangiza ngo ni Emiri ngo murasa nk'intobo ngo yubawe ngo no munsi y'ibintu ari kugusangayo ndiri nuko mwabaye mwirwa mwitiranya abantu ndikomereza ndakubwiye nari ntarakizwa ariko uburinzi bw'Imana haleluya reka mubwire Corneille yari atarakizwa ariko ijuru ry'Imana ryaramubonaga haleluya ijisho ry'Imana riragenda rikajya no mu bantu batarakizwa hari impamvu runaka uburinzi bw'Imana mwene data ndakubwiye ufite uburinzi uri mu burinzi bw'Imana hari ahantu nageze nkumva no mu muriro nawe ugendamo ntabwo wakira kimuga cy'icyakabiri kiri cyagatatu ukabuze ko icyakane kigutwara ikise nubwo ntari nzi ko hari imana inde ariko numvaga nakizabo uburinzi bw'Imana haleluya icyanyuma bene data icyanyuma tujye gusengera Petero cyakimuga cyari babundubana n'ubumuga ikimuga nago bakikivuga yari imbere y'urusengero yaramubwiye ati tutumbire turebe hanyuma nagira ababwira ati ifeza ni zahabu ntabyo mfite ariko icyo mfite ndakiguhaye haguru kugende haleluya bene data ikintu tugiye gusengera ubaze mwuka wera cyangwa nawe wibaze ufite iki utanga umukristo agomba kugira icyo atanga umukristo agomba kuba wa muntu no muri karitsiye bagira ikibazo bakavuga ariko hariya dushaka kumuhamagara akaza akadusenya mbere yo kujya kwa muganga reka duhamagare wa mupasiteri duhamagare wa mukozi w'Imana ufite iki utanga kandi Imana irabitanga ntabwo ari amafaranga icyo batanze kiruta amafaranga tugiye gusaba Imana iduhe icyo dutanga giheshe Imana icyubahiro haleluya hari igihe kiki cyageze ku kazi umuyobozi mukuru twaba twakoze inama n'iki byose akavuga ariko pasiteri wacu ariyo ngo azadusengere
yagahaguruka nemye nkagenda abasengera batazi nibyo byo kamana umwanya nkabigisha nkavuga ni okay ntacyo nubwo ntazi icyo bikoze ariko ifeza nizabo nabyo mfite icyo mfite nicyo ni mutware iryo jambo mutware iryo sengesha haleluya tugiye gusaba imana iduhe icyo dutanga cyo mu mwuka abantu batwizere abantu bumve ko dufite Kristo umuntu wigeze kumubwira kera nyikizwa arambwira ati ko wundi ko rwumeze Yesu yakoze ibitangaza n'umuntu wari duturanye twajyaga dusangira kera yakoze ibitangaza ari n'umwe azikora ibitangaza wowe igiye wakirijweho urukizwa kuna gatangaza ndabona ukora ubundi ubwo urumu Kristo nanjye ndireba umugani nsanga basinyene gukora ibitangaza ariko nabyo Imana ibimpaye nabikora ariko Imana iduhe icyo dutanga abantu bamenye yuko bakubone bamenye yuko wizeye ko kwakomeye haleluya icyo kizatuma tutagira nabantu tuzaje twirukira buri gihe hari umuntu ugira ikibazo akavuga ati ah nabonye hari umuntu ubishobora hari umuntu ukozaho oya nawe ukozaho nawe ukozaho kozaho ugira ikibazo wiherere na Yesu usohoke kirangiye umuntu agira ikibazo umukoreho cyangwa umuganirize ariko siko ikiganiro cyonyine ushaka uzuye umwuka wera umuntu ukaganira n'umuntu ahaguruka yakize ubumuhaye ikintu muhaguruke tubwire Imana iduhe kugira icyo dutanga cyo mu mwuka gihesha Imana icyubahiro Imana turi imbere yawe uri Imana ifite uratanga mwami waratubwiye ngo tuzakora n'ibirenze ibyo wakoze mwami ntabwo turi abasanzwe ntabwo turi abasanzwe kubera ko nawe ntusanzwe ntabwo turi abasanzwe kubera ko tugufite nawe udasanzwe mwami nje imbere yawe ndakwinginze mwami Imana twuzuze duhe icyo dutanga mwami Imana duhe icyo dutanga kuko duhamagarirwa kujya kuvuga ijambo ryawe duhamagarirwa mwami Imana Pawulo wamwujuje ibitangaza Pawulo wamuhaye provision akoresha kugira ngo bizere akoresha kugira ngo bamenye uwamutumye natwe mwami Imana witwohereza imbokoboko duhe icyo dutanga mwami Imana Du ijambo rikomveka abantu du ijambo mwami Imana abantu bumva bagahinduka duhe mwami Imana ibitangaza duhe gusengera abantu ijambo ryawe ratubwira ngo dore bizaranga bazaba barabizeye barakwizeye ngo bazarambika ibiganza ku barwayi bakire ngo bazanywa ibiro bibyica ntabwo bazapfa mwami natwe tugire nk'abo mwami Imana tugire nk'abo kandi birashoboka mwami turakwinginze izo mbaraga z'umwuka wera zibane natwe izo mbaraga z'umwuka wera zibane natwe izo mbaraga z'umwuka wera Yesu urakoze Yesu turagushimye kuduhaye haleluya turagushimye kuduhaye haleluya Oh Yesu ni mwiza tugeze ku musozo ariko ntiturasoza neza hano mugabo wigeze kutubwira n'umukozi w'Imana kandi n'ukuri wuzuye umwuka wera atubwiye ngo yigeze kujya ahantu umuntu menya ari yapfuye cyangwa yenda gupfa ngo umva ijwi rimubwira ngo gera Serikeye usenge umuntu azuke arareba aravuga ati ibi bintu nabikora ntibibe nabakizwa n'iki ngo aragenda wakayangwa yashutse imana akayicunga nta muntu wabireba akavuga ngo mu izina rya Yesu uzuka mu izina rya ari iyo ngiye atareba ngo aratinya ati kandi ubu ngubu iyo numvira iryo jwi nkagenda nkahagarara wasanga ari kuzuka atariko nagize ubwoba haleluya ari ibintu biba bikomeye ariko yenda ntabwo dusaba ibyo ngibyo Imana ni ibishimi izabiduhe ariko iduhe icyo dutanga duha abandi haleluya tujye gufata umwanya dusoza ndagira ngo badushyiremo indirimbo yo guhimbaza Imana kuko ibyo twasengiye byose Imana yabiduhaye haleluya Imana yabiduhaye Imana yatubabarishye haleluya tumaze igihe tugenda mu byakozwe n'intumwa ibyakozwe n'intumwa uko intumwa zabaye turarinzwe dukize indwara turazuse ntituzapfa tuzarama Imana iduhaye icyo dutanga iduhaye byose tujye gufata umwanya duhimbaza Imana niyo yaba iminota itatu cyangwa itanu hanyuma dusoze dutahe ubwiza bw'Imana Thank you.
Alléluia. Amashi kwa Yesu. Amashi, amashi, amashi. Ebenezer, wewe ni Ebenezer. Alléluia. Alléluia. Beneza turashoje. Turashoje ariko nagira ngo babwire ikintu kimwe. Imana irashaka kutugirira neza. Imva Imana irashaka kutugirira neza. Imana irashaka kutugirira neza. Ariko iradusaba kuboneka. Irashaka kuboneka zo kuvuga ngo nuboneka mu rusengero. Imana irashaka ko twipositiona. Abazo ko nabivuga ariko Imana irashaka kutugirira neza. Nakitakora ariko duhagarire mu mwanya wo gukorerwa nyine. Amen. Amatangazo ku cyumweru dufite amateraniro uko bisanzwe saa 2 kugera saa 3 n'igice, saa 4 n'igice kugera saa 6 n'igice. Ndumva ntayandi hari kerekana hari ryihutirwa n'abantavuze. Ubundi ndumva twasoza tukajya gutaha mu bwiza bw'Imana. Reka dusenge dusoza. Mwami Imana yacu, turagushima kubera kuri Imana yo kwizerwa. Uri Imana idukunda, uri Imana yibwira kutugirira neza, uri Imana itubwira ngo abari muri wowe hago bacirwaho iteka, ngo ibya kera biba birangiye, byose biba bibahindutse bishyashya. Mwami, iryo jambo turaryizera tukarigenderamo, ariko mwami nitubura no kuza imbere yawe tukubaza ngo kuki atari bishyashya, ko tubona atari bishyashya, ko turi muri wowe ariko tukabona atari bishyashya. Ariko mwami dukunda kudusubiza ukatubwira ko tukwegereye ngo twagushakana n'umutima wacu wose twakubona. Ikibazo kikuri twebwe, turagusaba kugira ngo twambike imbaraga kugira ngo tubashe kubaho mu bwiza bwawe. Saba uyu mugisha ubwoko bwawe bwaje mwami Imana gusabana nawe. Saba uyu mugisha mwami Imana ubwoko bwawe bwaje gutaramana nawe. Ndakwinginze mwami Imana ubwo ibyo twasabye amadirishya y'ijuru afunguka tukazabibona bisohora mu buzima bwacu. Ndakwinginze mwami uduhe ubwenge bwo kumenya kuyoba no kugendana nawe. Dutaha rero uduherekeze uburinzi mwami Imana waduhaye, uduherekeze tugere mu ngo zacu amahoro. Kandi mwami dukomeze kugukiranukira nko kubishaka kugira ngo isi ihinduke ku bwacu kubera wowe uri muri twebwe. Mwamushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu niko nsenze nizeye. Amen, amen. Yesu abahe umugisha, ugire umugoroba mwiza.